Tom Ndahiro iyo urebye urwego arimo ni umuntu ubona ari umuheza nguni mu buryo bwo kuta bwo gukumira abantu bose batavuga rumwe n'ubutegetsi ndaguha urugero uburyo Tom Ndahiro agira amacakubiri anarema separation mu banyarwanda ajya ahera ku banyepolitiki yava mu banyepolitiki akajya mu bayoboke b'abanyepolitiki akajya mu banyamakuru akajya no muri za societe civile hose nagenda nkoha mu rugero nkakwereka ku buryo Tom Ndahiro yuzuye amacakubiri Tom Ndahiro ni umuntu wuzuye ahubwo w'ingengabitekerezo ukwiye kubashyikirizwa ubutabera ahubwo Tom abantu asabira ko bagakwiye kwakurikiranwa n'inkiko inkiko zagakwiye kuzikurikirana Tom duhera aho ngaha urumva Tom atarengera nago mumfata nk'umushakashatsi numushakashatsi mu rwanga ariko no kurema no numushakashatsi mu gutanisha abanyarwanda icyo ngicyo ngicyo numushakashatsi mwiza rwose mu gushaka ingingo zose zerekana ko abantu bakwiye kuba atari bamwe ibyo rwose Tom arabizi nanabimuhera n'igihembo hanyuma ubu wenda tu no gutabivuzeho utabishaka no kubigarukaho ariko mu byukuri ibi bintu byo kwakira wenda kubura amwe mu mahirwe wa rufite atandukanye n'ayandi wenda kuko nta gufarisha ari kubarihira muri mu mashuri gusa hari n'ibindi bikorwa ikorera abagenerwa bikorwa bayo umva nibi umunsi byabaye bizagenda bite uzabyakira nkuko Karasira avugaga ati ngewe ko byanye nako nzabyakira donc hari ukuntu umuntu aba yumva ikintu akavuga ariko ngiye ikintu cyanye nkikomeyeho uko byagenda kose hari nibyo ngomba gutakaza kujya nkigereho hari imibyo ngibyo ayo mahirwe umuntu ababona abuzwe are you ready mbahaye ikaze nshuti bakunze mu Mavu TV online ndize ko mumeze neza cyane mu mwese mudukunda muri hirya no hino mu mpande nye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda abari burasirazuba iburengerazuba bwaryo mu majyepfo no mu majyaruguru namwe kandi muri mu duhana imbibi bihugu duhana imbibi abari za Uganda muri Tanzania abari mu Burundi ndetse no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu mwese muri ibyo bihugu muvuga ikinyarwanda turabasuhuje cyane ndetse n'abari hakurya y'imbibi z'u Rwanda bari I Burayi muri Amerika bari mu Shinwa mu bihugu bitandukanye njya nkunda kubireba cyane cyane abantu bari mu Bubiligi mu Bufaransa muri Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Australia n'ahandi hatandukanye mu Bwongereza ibihugu ni byinshi muri benshi mudukurikira muri hirya ubwo nitwagiye muri Afrika y'Epfo abari muri Afrika y'Iburengerazuba abari muri Afrika y'Iburasirazuba abo bose mwese mwahisemo gukurikira ibiganiro byacu mubiciye kuri cano yacu ndetse n'abakurikira makuru tubagezaho yaba abadusura ku mavu.com aho hose n'ahantu ducisha makuru atandukanye kandi twahisemo kugira ngo tujye tuyabashakira kugira ngo mubashe kubona makuru rero ni byiza impamvu tubabwira ngo mukore subscribe no kugira ngo dufate tumenye ngo dukoresha abantu cyangwa dukorera abantu bangana gutya ibyo rero bidutera imbaraga mubare dufite ntago ari mutoya ni nayo mpamvu dushyira imbaraga cyane cyane muri ibi biganiro bitandukanye by'abantu batandukanye kugira ngo bidufashe tugana n'urubyiruko rutandukanye tugiye kuganira n'umuvugizi w'agateganyo w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi ni DALFA Umurinzi ishyaka riyobowe na madamu Victoire Ingabire twagushuje cyane mahoro ja uraho uraho neza nagira ngo usuhuze abadukurikiye muri kano kanya basuhuje abadukurikiye bakurikiye televiziyo ya umubavu online ndabasuhuje wa mugani babwira nti mukore subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro byiza byo mubavu uru rubyiruko biragaragara uracyari umujeni uri mutoya winjiye muri politike cyane cyane buriya no kugira ngo burya binamenyekane uri kuvuga ko urubyiruko rudakora politike hari abenshi bayikora ariko wewe wahisemo kuyikora ariko itavuga rumwe n'ubutegetsi igaragaza ibitekerezo bitandukanye n'ibiri kuyobora igihugu cyangwa se n'ibihari uhugaragaza cyane cyane burya abantu bakunze kubivuga iyo bavuga ngo ni ibitekerezo wenda bigaragaza ko umuntu runaka yakoze ikintu kitari cyo abenshi abantu benshi ntabwo babashaka cyane cyane iyo bari no ku butegetsi babumva ntawe ababwira ibintu nk'ibyo babumva ko ababwira ngo
rwose bayobozi ugakoma amashyi wanze kubinkoma amashyi oya na ariko nabyita impamvu turashaka gukora politique is smart donc noneho tukava muri bya bindi bya byo gukoma amashyi tukava muri bya bindi byo byavamo ngeho noneho tugakora politique imwe noneho abantu bahanganisha ibitekerezo noneho abagenerwa bikobwa ari bo baturage bagahitamo ibitekerezo byiza bibereye akaba ari byo bibayobora ntago tuzahora muri opposition rero niho abantu benshi bajya ngo abantu nabo muri opposition bakumva ko ariko bizaho oya ntago abantu bahora muri opposition ngira ngo umuntu ava muri opposition afashe igihugu uko bitekerezo iyo umuntu yabonye igihugu nyine icyo yaharaniraga kigeze habonye ubutegetsi opposition yabayiretse kuko ntago akiyopoza no donc nyine nibyo ngiye nica giye muteganya kuvira kurekera opposition oya nukuvuga ngo politique y'amashyaka menshi muri partisan nikibera nukuvuga ngo nuguhanganisha ibitekerezo nukuvuga ngo iyo wa undi atsinzwe abari muri opposition noneho wa undi uri ku butegetsi nuko ngo ni ubufite ubutegetsi noneho hanyuma wenda kandi matora butayazabaho noneho wa undi uri mu opposition akavuga ati bihari ahantu hari ukuntu bitagenze neza akaba ariho natakira akataka noneho ugasanga noneho ajyafashe ubutegetsi noneho wa undi ari ku butegetsi nawe akajya muri opposition nuko ngo ni ibintu bihora bihindagurika ahubwo nuko abantu bamenyere kwa kubera ko akenshi muri Afrika usanga umuntu ashobora kuba muri opposition imyaka nka 40 urugero oya nka 30 nka ureba wapfuye nka perezida nka se wa perezida wa Republika ya Demokarasi ya Congo wapfuye ise wa Felix Kisedeki ni ukuvuga ngo urabona ko yari ari muri opposition n'ubundi ari inzaba abantu nibo kubera ko ari byo bamenyereye ko umuntu asazira muri opposition kubera ko akenshi usanga inzira ya demokarasi ari ikintu kigoye hano ku mugabo ukigoye ku mugabane wa Afrika bashyirwa amananiza n'ibindi byose ugasanga umuntu uri ku butegetsi agerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo agumane ubwo butegetsi niyo mpamvu usanga abantu bamenyereye ko umuntu aba muri opposition akanasaza muri opposition ariko burya ntago ariko babimeze muri yarega buriya nk'itangazamakuru twebwe mpa mwaradukenesheje kuko impamvu ya mbere ituma abantu bo mu itangazamakuru bakena tubura amakuru kandi amakuru tuyimwa n'abandi n'abantu nyine bari aho ngaho kuko ubundi abanyamakuru tuvuga ibyo twahawe n'abantu iyo rero tubonye ibitekerezo bimwe abantu bagera bakabirambirwa bigasaza ugasanga nta mujya bifite wenda ntago turi buze kwibanda cyane kuri ibyo bya politike reka tunarebe na mahoro w'umujeni tuyirebere turebe umujeni ubundi ubu ngubu kuri WhatsApp buri kuri WhatsApp Facebook ahantu nkaho ngaho niho tumenyereye urubyiruko nkawe niho twanakabaye tukubona hari ngira ngo nibyo bimenyerewe n'abantu benshi cyane b'urubyiruko aho usanga umubare munini wibereye muri ibyo bikorwa bya WhatsApp Facebook Instagram bari kwifotoza bagira bate bapostinga ariko wenda tutarabyinjiramo ibyo ngibyo reka turebe ubundi mahoro nk'umujeni ubundi igira ikipe ufana wenda mu buzima busanzwe ndumu fana w'ikipe nkunda football ntabwo ndi umukinnyi ariko ndi umufana mwiza ufana ihe kipe ufana Liverpool nangiza mu gihugu cya Arsenal ndi no mu byishimo rwose mu myaka 30 na natwe twateruye igikombe kaba ari ibyo ihangana bitera kunesha abafana bari Liverpool aho bari hose urabona ko byarangiye bigenze neza ngewe rwose buriya nta n'ibibazo byinshi nakubaza kuri iyo ngingo kubera ko ibintu by'umupira nsa nk'ubibera mu yindi si nta n'ubwo rwose usibye cyokora hari ubwo nka Rayon Sports igitsina nkumva muri nge hajemo akanyamuneza ntabwo nzaho bituruka ariko sinayifana byo gupfa ariko noneho turebe mu Rwanda aho ufana iyihe ariko mfana Rayon Sports uri umufana wa Rayon Sports Rayon Sports ariko noneho wenda ugiye gutuma nanayigarukaho cyane kuko iri mu makipe wenda mushobora kubona akantu ka postinze kuri Facebook nkagasoma hari n'amakuru menshi umuntu aba yumva atandukanye ubundi Rayon Sports muri iyi minsi ifite ibintu byisa nk'ibibazo sibyo siko namwe mubizi mufana cyane mukinjiramo ko ngewe rwose uretse ko yatsinze numva utuntu tw'udushagarira tundimo sinzi aho duturuka ni naho mbona ko umuntu ashobora gufana koko bigakunda ariko ibibazo bihari muri Rayon Sports ni ibihe ubundi
umupira w'amaguru ubundi ni ubukwiye kuba ruwaziri kuruta kuba intambara da football c'est pas la guerre hari indirimbo urayiza indirimbo bezo ntago football yagakwiye cyangwa sport yagakwiye kuba intambara bakambo mabi bantu bamwe ngo bagambanira igihugu ngo sinzi nabonye nk'ibaruwa ya president ngeze gusora narima yandikira president wa republika impamvu agamba akomeye cyane mbundi ntabwo byagakwiye kuba bigera hariya ntabwo ndi hano kugutera mu standard ntabwo ari byo ndimo ariko hari ibintu bitagakwiye kuba bigera hariya ntekereza ko impamvu Rayon Sports ni ikipe iriya y'abafana y'Imana ni ikipe niko bavuga ibyo byo niko babivuga baba bati Rayon Sports naga kipe k'Imana ni kipe uramana Rayon Sports ni kipe abantu bibonamo benshi urwo rukundo rero rwabo bantu bose hari gero barenga bakumva ko buri wese yumva kunda Rayon Sports kurusha undi bikaba rero kugira bikaba nko kwirwana ariko burya ntago ntekereza akaba ari ukuyanga ahubwo nuko abantu bose babayikunda ariko buri wese akumva hari icyumwe atayikorera neza kuruta kumva ndi yakikorera neza buriya nkara GB mbona nk'ibyabaye yari gakwiye kubafasha kubumvikanisha kuruta kubahanganisha buri bafasha donc bundi nta nubwo byagakwiye umupira w'amaguru kugira ngo bijye ku nanirwa ferwa finali nirwe gukemura biriya bintu kubijera bigere muri RGB nta nubwo byagakwiye ko bundi byarageze hariya ariko niba byanageze muri RGB bundi yagakwiye kuba ko football tari politique tari iki yagakwiye kuba yarafashije ziriya mpande zombi kuzumvikanisha cyane ko buriya abantu bose icyangombwa se so gutahiriza umugozi umwe kugira ngo Rayon Sports yabo cyangwa yacu n'abandi bose ibe ari ikipe igise ikomeye imeze neza ntekereza ko njye niko mbyumva ku gitekerezo cyanjye ari abantu bakunze kuvuga makuru wenda tuyavugaho nubwo utari turi kuvugana nk'umufana ariko kandi uri no muri politique ari abantu bavuga ngo Rayon Sports ibibazo bibamo byaba ari abantu babitera bagambiriye kuyigusha cyangwa se kuyisenya kubera uburyo ufite igikundiro ayo makuru nawe ugiye yumvaho nk'umufana wumva abantu babivuga ntekereza ko nuwaba bigambiriye atabishobora no kuko buriya hari ikintu cyiza abafana ba Rayon Sports buriya bakora ubundi wabahaye ibyishimo birahagije abafana ba Rayon Sports ntabwo bakubaza byinshi ngo wubatse iki ngo wabagira uyute buriya bo gusa kuba watsinze batwaye igikombe bagize bate baba bishoboye muri ugerageje ukaza kuvuga ko uje kuyisenya muri ugiye kuri stade ukamara imikino itanu udatsinda cha ibyo bintu byose n'ababakuri inyuma n'imbaraga zose baba baguhaye keretse ugiye ukawirebera kandi ntekereza ko ntacyo wakunguka kuri Rayon Sports bubona ko akenshi imeze neza ubona nyine nawe urabimenya utari umufana n'abantu bose ukabona nyine hari ukuntu football ibintu bishyushye ubwo rero ntekereza kubaye utabuze ibyishimo abantu ntabwo ntekereza ko umuntu wabikora yabishobora kuko abafana ba Rayon Sports bo ikintu bazi icyo bita resulta finale niba utari gutanga resulta finale nyine bavire mu ikipe ugenda ushaka kuba uri president ushaka kuba uri umutoza bityo bareba n'insinzi ubwo rero ubaye uri kuvuga kuri kuyisenya waba uri kwishuka ntabwo wabishobora ese nka DALFA Umurinzi ni politike yanyu y'imikino imeze ite muyihuza gute n'igihugu cyacu dufite kuri ubu ngubu ni iki mubona kiba kitarimo kigenda neza politike y'imikino buriya twebwe muri DALFA Umurinzi undi uko bizi intego yacu ni ukuba guhereye hasi twebwe ntabwo dukunda guhera hejuru manuka twebwe twemera ko ibintu byose iyo uhereye hasi kuri fondasiyo ugashyira itafari kuri indi ukageza kuki ukazakora finisaje nibyo twemera ntago twemera ibintu bya bindi bihutiyeho buriya ikibazo kiri muri siporo kimeze nk'ikibazo n'ubundi kiri muri ekonomi kimeze nk'ikibazo n'ubundi kiri no mu zindi domaine zitandukanye usanga aho bagakwiye kuba bahera ntago ariho bahera nko wenda nkuhaye nk'urugero usanga turimo turashyira imbaraga cyane mu gufonda amaclub akaba ariho dushyira umujyi wa Kigali ugasanga ufite AS Kigali itagira n'abafana batanu kandi ni urugero nka AS Kigali iramutse ifite academy ikomeye akaba ariho dushora amafaranga noneho
iyo academy abakinnyi bavuyemo tukabagurisha bakaza muri ayo makipe no Kiyovu no nka Kiyovu ikomeye akaba ariho dushora amafaranga ibintu byo mu mujyi wa Kigali bagakwiye kuba ubundi ushora amafaranga ugafata nka Kiyovu noneho bakanayigira nka ntuzi kuko abana ni ikipe ikunzwe icyakabiri kuyishyigikira byatuma abaterankunga baza bakaza noneho wa mugokoro leta iri gushora mu mujyi wa Kigali ushora muri Ice Kigali itayiho umusaruro kuko niba ufashe amafaranga ugashora muri Ice Kigali idashobora kubona umuterankunga kuko umuterankunga azakurikiye abafana abantu none ntago rero ashora kuza mu ikipe idafite afana niyo mpamvu n'abaterankunga bose baza bakajya muri sport bakajya muri Kiyovu bakashaka tense ntago ashaka kuza muri Ice Kigali kuko se Ice Kigali siramwaza kumwamamariza ariko buri bayi ifite academy ikomeye akaba ariho bashora amafaranga ibyo bintu byakoroha noneho hakabaho kine bakinyi bakaboneka ubona ko abakinnyi babonetse ubona ko isoko ry'abakinnyi wenda nuko utari muri football utari mu bitabintu bya sport utabijyamo cyane ni isoko ridahomba abakinnyi rwose ni abantu bashakishwa ntago ntahantu washora wizeye neza ko wakunguka mu Burundi ubona ko ikipe y'igihugu cyabo abantu bashaka kuvuga wenda dushaka kuvuga ngo uri kuvuga ngo ni iby'abantu ngo mu Bwongereza nehoje turebe nkuko ikipe y'igihugu y'Uburundi ikipe y'igihugu abarundi ntago bafite amafaranga menshi ariko ubuntu kuntu bashora amafaranga mu kwantraininga aba abana bakiri batoya ama academy ama junior bigatuma noneho aho bakini benshi bakina no muri championnat z'u Rwanda n'ahandi bigatuma iki ni ikipe y'igihugu yabo ikomera yari muri cyane kandi twebwe twari hano kandi urebye nka bije yabo ngira ngo simba suzuguye ari guja no gusanga itagira no kuri bibiri no kuri kimwe cya gatanu cya dushobora ngo ngo twagakwiye kuba duhera mu kubaka utwademe ano makipe menshi usanga uturere rimwe na rimwe n'abantu batiyumvamo kubera nta bafana ndigo badashaka no kubona bafutera nkunga akaba aribo ariho bagakwiye kuba bashora donko noneho baka amafaranga bakayafata bakayashora mu academy noneho ama academy akavuza avamo ama junior no byo ngibyo usanga ikipe mu kicuro cya betagira junior itagira academy hanyuma ubusanzwe umujeni nkawe abafite ni abafite ibindi bintu byinshi yiyumvamo bigendanye n'ukuntu isi iteye mu muziki ubundi ufana iyihe njyana njyana nkunda pop mu kuryoherwa ahanini abantu bakunda na reggae amagambo yayo nayo arimo ubumwe n'ubwiyunge guharanira amahoro ko abantu baba bamwe nkunda amagambo ya reggae akunda pop ndetsemo na pop ni kimwe nayo namagambo abasa nkaho nyine atunga gatoki abantu ababwira ati makosa yanyu naya ngaye birasa nkaho nubundi ukunda udakunda karengane ntago nkunda karengane kuko buriya ubundi njyewe uyu muntu akora violence akayikorera mugenzi wanjye mba numva nanjye bizageraho buriya nirinda rero ko wangeraho njyewe nkazavuga ari uko ndi kuvuga agahinda kanjye ahubwo mba numva navugira abandi noneho nanjye ahubwo nkiproteja mbere buriya kwiproteja kwiza ni ukwamagana ikintu kitarakugeraho noneho buriya abantu benshi bibuka gutabaza ari uko byabashyikiye umuco rero muri hano muzi mbese abantu bagaragara hariya bakavuga bati yee uriya yavuze ntabwo nkunda kugira ngo njye kuvuga bavuge ngo abantu bake muri histoire babande ariko uzi ko hari uko yarenganyijwe kuko byagenze gutya nagubye ahubwo se kuki utakwamagana umuntu uri kure akarengane gakorerwa abandi kumva kwerega nta muntu waremewe kurengana hawe abantu twese dukwiye kubaho umuntu icyo bita droit de l'homme nduba ngo uburenganzira bwa muntu bukorera mu ma constitution hafi ya yose uburenganzira bwa muntu ni ingingo ubusanga ari yibanze kwishyira kwizana n'ibintu none ibyo bintu byanditse n'abantu niba abantu babya dukwiye no kuba tubiharanira ko abantu batahonyora uburenganzira bwacu umugani wa president n'ibyo uvuga ati niba umuntu agukandagiye mubwira uti mukuraho ikirenge ukigize ryo umugati urankandagiye wishinyirize ujye ushinyiriza ngo utegereze igihe ari buze kugendera ari buze kugendera buriya rero iyo utamubwiye kuri mugira buriya arasikonyura
kandi ko ntagabaze ko yagukandaje ntagabaze yagukandaje ariko kabone nubwo yabikoza bishaka ariko buriya kwivugira ntako bisa nakangwa n'abantu muco wo kwivugira ako bisa nkaho bitoroshye kuberako wenda ndajya tubigarukeho hari urwandiko tubonye muri iyi minsi rusa nkaho rukubuza amwe mu mahirwa ahabwaga na Farije ndonko ntago bari kugusabira ariko buriya wenda uranatubwira n'ukuzi ibintu kuko iki gihugu urakizi bashobora kugusabira ibintu koko nejo bikaba twagiye tubona abantu benshi dufite ingero z'abantu twagiye twumva bakize ibintu kuri Twitter nk'urugero nka Karasira bati uyu muntu ntakwiye kurerera u Rwanda ejo bundi twumva ngo baramwandike baramwirukanye sibyo nawe nkeka ko twaganiriye ubwo tuherukana kugganira waratubwiye iti ariko hari ibitero hari abantu bari kumbwira bati ariko ibintu wagiyemo ni biki ni biki none ejo bundi habonetse urwandiko meya agira ati turasabira runaka ko yakurwa mu kurutonde rw'abafashwa na Farije ari shoboye navuga niho mpera mvuga nti urumva byoroshye kujya mu murongo wo kugaragaza cyane cyane akarengane cyangwa n'ibindi bintu byose bitagenda mu gihe ubibwira abategetsi wenda byanjye byoreka mbe mbyihoreye kuko umuyobozi nyakubahwa ndarambaje Godfrey buriya afite ibyo yagendeyeho reka mbe ntegereje ubusabe bwe niba buzasubizwa uko bizagenda nibwo nazabiteraho comment ariko ntago byoroshye muri iki gihugu cyacu ubona ko bikigoye kw'abantu ndeko wenda reka dutangire urugero wenda ko kuri Karasira reka twari we dufate nk'urugero umuntu aravuze ati ngewe sinzarongora numva ntazarongora umunyarwanda kazi ibintu bikaba kwiye kuba ntego ibintu bikwiye kuba ubuse abantu benshi muri iki gihugu bugani mwe babategetse sinshaka kwirwa mvuga amazina yabo abantu baranabaza abantu benshi barabaza harongwe nka ministre w'ubutegetsi bw'igihugu savite professeur cyakana savite umunyamugore w'umunyamahanga none se hari umuntu n'umwe wigeze amutera ibuye none se niba Karasira avuze ko asarongora umunyamahanga kwenda yumva wenda ashaka kubyara n'umetisi si kubera icyo abantu bakwiye kuba babitsindaho ugasanga ibintu abantu babigize ntambara umuntu afite uburenganzira bwo gutura mu gihugu ashaka umuntu afite uburenganzira bwo guhitamo uwo babana umuntu afite n'uburenganzira erega bwo kutanabyara kuko umuntu ahitamo no kuba uwihaye Imana none ngo Karasira ngo atanga ibitekerezo ngo agira ati umugani universite umuntu uri muri universite w'umwarimu kuba yafungura urubuga rwa YouTube channel akabacisha ibitekerezo uko abyumva ntabwo ibyo bikwiye kuba bibi ikibazo so rero niyo mpamvu nyine haracyari inzira ndende y'ibyo byose ariyo mpamvu nyine natwe nabo muri DALFA Umurinzi tuvuga tuti ibyo bintu bitari byagirwa mu gihugu cyacu natwe turi bamwe mu bantu ba mbere bari ku ruhembe rwo guharanira ko ibyo bintu bihinduka tugaca akarengane tugaca mbese umuntu akishyira akizana umuntu ntaze guhoterwa kubera yuko avuze ibitagenda umuntu wenda akaho nta guhoterwa nabwo singemera ahubwo umuntu agakurikiranwa n'amategeko kuko yarenze ku murongo nibyo ngibyo hanyuma ubu wenda tu no gutabivuzeho utabishaka no kubigarukaho ariko mu byukuri ibi bintu byo kwakira wenda kubura mwe mu mahirwe wa rufite atandukanye n'ayandi wenda kuko nta gufarije ari kubarihira muri mu mashuri gusa hari n'ibindi bikorwa ikorera abagenerwa bikorwa bayo umva nibi umunsi byabaye bizagenda bite uzabyakira nkuko Karasira avugaga ati ngewe ibiko byanjye nako nzabyakira donc hari ukuntu umuntu aba yumva ikintu akavuga ati ariko ngewe ikintu cyanjye nkikomeyeho uko byagenda kose hari nibyo ngomba gutakaza kugira ngo ngereho harimo ibyo ngibyo ayo mahirwe umuntu ababona abuzwe are you ready ariko si nkunda n'umuntu wambuza amahirwe kandi nyagenewe icyo cyo rwose ariko se icyo kusubije umuntu ashaka kumbuza amahirwe ngenewe donc ntabwo nkunda akarengane ni ukuvuga ngo witegure nawe si nkunda akarengane ariko sinshaka ibyo bintu byinshi kugira ngo uyu munsi tujye kubiritindaho nakora byaca mu zihe nzira byagenda bite ariko njye sinkunda akarengane niba mparanira ko
abandi bantu batarenganwa nese nje kwivugira byana. Ah okay, wenda iyo ngingo yo reka tunayiveho tuyihorere ariko nanone reka akakanone kugenda ntakakubajije. Hari umwe mu bashakashatsi muri iki gihugu kubigenda na genocide aherutse kuvuga aravuga ati njyewe ingabire nago mufata nk'umunyepolitike kandi ni presidente w'ishyaka DALFA Umurinzi ubereye umuvugizi wacyo. Kuba nta nubwo wenda ari n'intuza kuko ni ibintu biri public byagiye hanze ni Tom Ndahiro wabivuze ubwo yarari mu kiganiro na televiziyo yitwa Real Talk. Mu byukuri nawe ni kubifata iyo wumvishije umuntu avuze nka kuriya ubifata ute? Ubundi uko umuntu avuga no kuri Tom Ndahiro ubundi ntabwo umuntu agakwiye kuvuga kuri Tom Ndahiro ariko Tom Ndahiro njye mbura naho nahera mvuga Tom Ndahiro ariko se none ubu ikintu kimbabaza umuntu nka Tom Ndahiro nk'iyo mbona ari we muntu ushyirwa imbere nko gutumirwa kuri televiziyo y'igihugu ngo ni umwe mu bantu bari ku ruhembe ngo rw'abarwanya abahakana abahakana jenoside n'ibindi ngo ni umushakashatsi birambabaza umuntu nk'uriya titire bamuha adakwiriye. Tom Ndahiro ni umuntu wuzuye ahubwo w'ingengabitekerezo ukwiye kubashyikirizwa ubutabera ahubwo Tom abantu asabira ko bagakwiye kubakurikiranwa n'inkiko zagakwiye kuba zikurikirana Tom kuko ubundi twebwe no muri DALFA Umurinzi bara twatanze n'ikirego twatanze ikirego mbareze maka tutigeze tunasubizwa kuko yigeze uretse no kuvuga ko ari kutamwe tumenye politiki n'imvugo yoroheje yigeze kuvuga ko ari harya mwisikira se kumwita niba ari virusi ni virusi donc na nibagira ijambo yigeze gukoresha ariko nshaka kuba ari nka virusi ashaka kuba donc akoresha amagambo yuzuyemo urwango yuzuyemo amacakubiri ahubwo igihugu arimo ahubwo Tom n'irindi tsinda rye kuko njya mbona uzarebe yapostinze ikintu babandi bose bamufasha gukora sharing bakamufasha no kumukomera amashyi Tom na ririya tsinda ni bamwe mu bantu ahubwo bakwiye kuba bagezwa imbere y'ubutabera kuko urwango bari kurema mu Banyarwanda bazatuma ahubwo niyo genocide igaruka ahubwo buzuye ingengabitekerezo ya genocide ahubwo no kuburira batabizi Tom ahubwo ajya avuga ko ngo abantu ngo barwaye batimenya ahubwo Tom ni umuntu wa mbere wasabitswe n'urwango akabaho noneho abona ko ari mukuri ariko tekereza akunda gukoresha ijambo ngo abantu ngo bonsenge ingengabitekerezo ngo ya genocide ngo bwe ingengabitekerezo ngo mu maraso ngo mu mashereka se buri mwana watoma buriya umwigisha iki ntabwo nshaka kuvuga umwana we kuko simbaza ariko bitantera nk'amatsiko kuvuga ngo umwana wa Tom Ndahiro noneho bari mu nzu atari imbere ya televiziyo atari imbere noneho amwigisha iki tekereza reba ibitekerezo bya Tom Ndahiro. Ariko ya bivuga bavuga ati wenda ati nka ingabire afite mama we ukekaho gukora genocide akora abatutsi ugasanga afite kuntu abirinkinga bihuza mwebwe yo mu musobanura gute dusobanura nde Tom Ndahiro yavuze ibintu kuko ofete abavuga asa nkaho yataka ishyaka ryanyu cyangwa se kuko ni nko kuritesha agaciro wenda mu buryo abantu bashaka gukora analize bakabibonamo bashaka kubona ko ari nko kuvuga bati wenda ririya shyaka nta muntu ukwiye kuba rijyamo kubera yuko riyobowe n'umuntu ufite ingengabitekerezo ya genocide nk'uko wabivuze atari yarayotse mu mashereka ugasanga nyine ni nk'uburyo bwo kukumira abantu bayizamo mwebwe wo mwicaye muri gukora analize ku kiganiro yakoze nka kiriya abavugamo kuko si nkeka ko bitari ngombwa ko tunamuvugaho ariko kuko ari ibintu byagiye hanze ni ngombwa ko tubivugaho nkanabibabazaho mu bikorera ubuhe analize isesengura mu bikora n'irihe icya mbere arabeshya Tom Ndahiro ni umubeshyi njya numva ajya avuga ngo abantu ntabwo ngo abanyamakuru ntimujya mubaza ngo
ngo victoire ngo hahise he ngo muri bibirira ahise ya ingabire ni heze nyuso nda ahise he mbaza nka ushaka njya numva avuga ko ntambaze mpagusubiza niho ya wenda uhaye umwanya nka hahise nyina bashaka kuvuga nk'ubugero ngo abantu ngo bakunda guhera kuri ingabire wa 2010 ntacyo noneho ahise ha ingabire harimo ikibazo katureho mu myaka 2016 mbere ya genocide ingabire yarinda ingabire ari muntu ingabire cyambere ntago yigeze ajya mu mashyaka politiki ya mbere ya genocide akiri hano mu gihugu ingabire nta shyaka rya politiki yigeze ajyamo abamwitiranya n'abaparime hutu abamwitiranya n'abasederi abamwitiranya n'abandi bantu bose ingabire nta shyaka rya politiki yigeze abarizwa icyo ni ikinyoma icya kabiri akunda kuvuga ngo yashinze ngo RDR ngo yaririmo bari abantu bose avuga yashingiwe mugunga iyo mu 95 ikira ni ikinyoma to mu ndahiro ahimba n'ibinyamakuru bikamushyigikira ntagari byo ingabire yagiye muri politiki mu 98 akijya muri yagiye mu ishyaka yashinze RDR bitiranya ntabayeho RDR ebyiri l'assemblement républicain démocratique ni l'assemblement républicain pour la démocratie au Rwanda niwa ngo rero iyo ngiyo niyo yagiyemo ayihagararira mu gihugu cy'Ubuholandi iyo inyuma yaho iyo niyo yaje kuba aza no kuyihagararira aza no kwitorwa ayihagararira ku rwego rw'isi mu 2002 iyo ni RDR yabaye iyo RDR no kugira ngo abantu babanze babyumve neza donc nanagisubiremo abantu nitsindagira iyo RDR kugira ngo muri kongere yabaye mu 2002 yaje gucikamo ibice kubera ko hari igice kitemeraga ko donc igice cya Victoire yarimo cyo cyashyiraga imbere ko gufata ubutegetsi hatakoreshwa inzira y'intambara kikanemera genocide itsemba bwoko ryakorewe abatutsi ibyo bintu ibyatumye RDR icikamo ibice bamwe bariepoza ba bajya muri icyo gice cyari gihari cyari kikuruwe na Inyasi mu Rwanda shyaka cifatanya n'abandi bashinga FDRR noneho ingabire n'abandi barakomeza urugendo rwabo baza no kwifatanya na Faustini twagira mu ngo bakora ku warisi donc ibyo ngibyo byo baje kuzamuka muri 2006 baza ku FDC na FDU na ADR sangano n'abanyepolitiki bigenga nibo baje gushinga FDU inkingi iyo FDU inkingi icyo yari igamije ni uguhuriza hamwe amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi akora hanze y'igihugu ariko atitwara gisirikare agamije gukora nyine politike yabo donc bari hamwe noneho muri 2008 FDU inkingi yaje gufata icyemezo cyuko izitabira amatora ya perezida wa Repubulika yari kuzaba mu Rwanda muri 2010 noneho muri 2010 ingabire Victoire atahuka mu gihugu cy'u Rwanda aje kwandikisha ishyaka kugira ngo azatane mu matora ya perezida Republika ahise ha ingabire avuga ngo niheye naho ofete no kuvuga ngo ikiriya gice kindi RDR bavuga banahuza na ingabire nebyiri zitandukanye iyo hari yashinzwe mu 95 ishingiwe mugunga muri Zaire aho ubwo ni bone Republika ya Demokarasi ya Kongo ndi niya niyo Victoire ingabire bwa mbere yatangiremo niho yatangiye na politiki ariko na mbere yajyaga uyatangiye politiki mu buryo bugaragara niyo yatangiye ayobora mu gihugu cy'Uburundi hanyuma nyuma yaho aheza kuyobora mu 2002 ayobora ku rwego rw'isi kugira ngo nyishimangire neza igituma RDR yacitse bibi donc muri kongere abaye harimo igice cyemeraga gufata ubutegetsi hagomba gukoreshwa inzira y'intambara icyo gice nicyo cyari kirimo imyasi mu Rwanda shyaka wa FDR wa unafunzwe harya barafunzwe ndumva yarafatiwe mu gihugu cy'u Rwanda ahubwo se ntiyapfuye harya okay ashobora kuba yarapfuye yarapfuye ariko yaje no gufatwa arafungwa yari yarakatiwe arafungwa donc we n'abandi bantu baje kwiyompoza bafushinga FDR ingabire kuko atemeraga guhera mu ntangiriro za politiki atemeraga gufata ubutegetsi akoreshwa inzira y'intambara ni ukuvuga ngo ni nacyo gituma ishyaka rye RDR yacitse mu bice igice kimwe cya ingabire cyemeraga genocide kugira ngo tubigenere ntiyemereze ari intambara n'abavuga ko apfobya
atemera genocide yakora abatutsi ahubwo yaratangiye ari byo haranira gatuma anatandukana na nabandi bagiranye donc abarimo haba harimo guhinda ahise hi urumva ko hanyuma uragira uta ahubwo yakabaye ari we ubazwa ibyo ngibyo by'amacakubiri n'iki hari nk'ibintu bifatika muvuga muti akora ibi bintu nibyo akora use udashingiye wenda kubyo mwamureze ariko muvuga muti nta nubwo turasubizwa n'ubutabera hari icyo muvuga muti iki ngiki yakabaye na wakiryozwa reka mpere nko kuri yigeze gupostinga rimwe kuri Twitter ari kuvuga ngo ntago ishaka ryacu DALFA Umurinzi ari ishaka ntirizabishaka ntirizegera ryemerwa nk'ishaka banza wumva uwo muntu w'umushakashatsi uzi neza uko guheza bamwe no gusubiza inyuma bamwe ari byo bikurura kuko ubundi umushakashatsi mwiza akwiye kuba ahera no gutuma ese kwima abantu uburenganzira bwo gukora politike kwima abantu gutuma badataha mu gihugu guheza abantu hamwe ibyo bintu byose ni zimwe muri strategy zituma hari igice kimwe cy'abantu bashobora kugirwa nabi kubera ko bikangura abandi Tom Ndahiro iyo urebye urwego arimo ni umuntu ubona uri umuheza nguni mu buryo bwo kuta bwo gukumira abantu bose batavuga rumwe n'ubutegetsi ndaguha urugero uburyo Tom Ndahiro agira amacakubiri anarema separation mu banyarwanda ajya ahera ku banyepolitiki yava mu banyepolitiki akajya mu bayoboke b'abanyepolitiki akajya mu banyamakuru akajya no muri za societe civile hose nagenda nko hamwe urugero nkakwereka uburyo Tom Ndahiro yuzuye amacakubiri aragira ati ngabire si umunyapolitiki ati ni nabantu bamuha mikoro ati ni nko kwiha Osama Bin Laden ubundi ngabe na Osama Bin Laden ukwiye kubagerana ute Osama Bin Laden yakoze ibikorwa by'iterabwoba yari ku rutonde Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zaramusoye ku rutonde rw'abantu barimo bashakishwa yari ku rutonde rw'abantu bakoze imitwe donc bagiye bakora ibikorwa by'iterabwoba mu bice bitandukanye byese guhera Nairobi kuri ambasade y'i Nairobi kuri ambasade ya Tanzania hariya ziranyubaka za World Trade Center yagiye akora ibintu byinshi gushimuta n'ibindi bintu byinshi yagiye akora uwo muntu ukamufata ukamugeranya na Ingabire Victoire w'umwere sahize ngize ingabire Victoire n'umwere kuko urukiko nyafurika rwamugize umwere perezida wa repubulika amuha imbabazi kubera ko yarebye neza arashishoza asanga ingabire afungiye ubusa aravuga ati no muntu reka mureke agihane dabor ubundi arimo aranapfubya n'ijambo rya perezida wa repubulika kuko yamugize umwere amugara muri sosiyete arimo aramusiga icyasha igihe inkiko mpuzamahanga urukiko nyafurika rwamugize umwere none urafata uwo muntu ukamugereranya na Osama Bin Laden icyo cya mbere ni ugukangurira abantu kwanga umuntu kuko ubundi kwica Osama Bin Laden yari yarashyiriwe kumwica nta kwica Osama Bin Laden nta muntu ariko nta muntu ari gukurikiranwa mu nkiko ko yishe Osama Bin Laden ubwo no kwanga kwica Ingabire Victoire ntacyo byitwaye kuri Tom n'abandi bumva ibintu kimwe nabo urumva ubundi ababivuze kuri ari kurumva icyo abantu tujye dutekereza mu buryo bwimbitse ndongo guca Osama Bin Laden ntago byari kugeza mu kigo n'undi wakwica Ingabire Victoire kuko umuntu umeze nka Osama Bin Laden ubundi ntago akwiye kuba muri societe nyarwanda ni ikibazo duhera aho ngaha urumva ko Tom atarengera ntago mumufata nk'umushakashatsi numushakashatsi mu rwanga ariko no kurema numushakashatsi mu gutanisha abanyarwanda icyo ngicyo numushakashatsi mwiza rwose mu gushaka ingingo zose zerekana ko abantu bakwiye kuba atari bamwe rwose Tom arabizi nanabimuhera n'igihembo kuko ntataniye na Leon Mugesera n'abandi bose bagiye bavuga ko bagashaka kwerekana ko ubwoko bw'abahutu ari ubwoko
ari ubwoko bukwiye kuba buti bese kuri abavuga ngo hutu power hutu power no musungwe mukaguru no musonga mu mututsi ntuzaro donc ubona ko babishakiraga inyitu bakagerageza kubiha ingingo zifatika ingingo rero za Tom Ndahiro atanga neza neza ntawo zitandukaniza no mushakashatsi mu kubiburwango mu banyarwanda n'icyo ngiye navuga kuri Tom ikindi ubwo nari impere ku buryo bwa ntuza noneho ibaze nko gufata ugafata abantu bose babanyamakuru bagerageza kwerekana kuri kuko ngiye buri abantu bose yavuze ahubwo nabantu mu byukuri badakunda akarenga nabantu babaha micro umuntu wese kuko abonaga n'uburyo ari kubaza nk'umunyamakuru akajya mubaza ati nawe ati nawe ndakubwira ati nabandi ati nabayirike bagira ubusa ati nabandi ka kitimashini nagira ngo nkubwire ibyo arimo avuga ngo ngo za BBC na VOA BBC ni imwe mu bantu ni imwe mu maradio mpuzamahanga yagaragaje ko mu Rwanda hari kuba genocide muri 1992 nibeshye kuko niyo yabyemeje inabijya mu ruhari yanavugaga ku bintu biri kwa mu Rwanda ari genocide iratabaza ibyo bintu abantu bakaje babyirengagiza ngo noneho niba BBC izisaha ishobora kuvuga iti hari abantu baburi wirengero hari abantu bari gupfa hari abantu bari kugera ngo noneho bikibaza ntibiboke ko mu myaka yatambutse BBC nabwerekanaga karengane nuko ngo abanyamakuru bakorera mu murongo mwiza wo kuvuga wo guha micro abantu bavuga ibitagenda ubu izisaha bakwiye kuba ari abanzi none warangizaga ngo umuntu ngo bayirike bagira ubusa ngo nabantu ngo baba bafite ingengabitekerezo kubera ko batari mu murongo umwe w'ubuheza nguni bwa Tom Ndahiro nabo bita ngo ba David Nkurayija n'abandi bameze batyo so urumva rero ndimo ndakwereka uburyo abantu ikintu cyo niki titonderwa ahubwo urubyiruko rwacu cyangwa abanyarwanda basago mu mutego w'abantu nka ba Tom Ndahiro bakora ubushakashatsi mu kwangisha abanyarwanda w'ibinyamakuru nka bishyashya bimeze nka RTLM w'ibinyamakuru nk'igihe byandika inkuru zimeze nk'izakangura ntabwo ntekereza nk'ikinyamakuru nk'igihe kizewe kigize kubona inyandiko buri gihe z'abatavuga rumwe n'ubutegetsi buri gihe ari inyandiko ziba menasa ziberekana nk'abantu badakwiye kuba bari mu ntuza hari nk'inyandiko zo bundi nasona igihe cyatambukije iminsi yashize no mu minsi nk'ibiri ishize bari kuvuga ko ngo kuva ku bwa Kayibanda ngo kugeza ku bwa Jambo iceberg ngo mbese turacyari mu ntuza ngo mu bukoloni donc ngo turacyasingiza biri ibintu ngo baracyasingiza noneho titre y'iyo nkuru urayireba nagerageje kuyinyuramo reka tuhere kuri iyo yavuga ni abantu barebye baratangira bati Ngabire Victoire bakamuhuza na Parime Hutu bakamuhuza n'ibindi byose bimeze bityo bakaza bakabihuza bakabishakira ingingo wareba uwabyanditse hasi nigituma batenefite n'icyizere ntago bavuga ngo yane ngo ni umwanditsi nibashyiraho n'uwari kuko nawe ubwe ntarwo ifite icyizere kuba ubundi wakwandika n'inkuru ubundi baragenda wagira ngo ni nk'abantu bamwe nk'itsinda ry'abantu bamwe bakora biriya bintu noneho bakagenda babipiburiya kuntuza kuri za The New Times kuri za Rushyashya kuri byose so rero biriya bintu ntago ni ibintu byo guhagurukirwa no kwamaganwa kugira ngo mu minsi iri imbere hatazaba ibindi bintu bibi birushijeho ibindi kuko iyo urebye uburyo abatavuga rumwe n'ubutegetsi nabo bita abafatanyabikorwa reka mbita abafatanyabikorwa babo ngo n'abantu bose bashobora kuba bashobora kumva nyine bakumva bajya mu rongo umwe nabo cyangwa bakaba babaha imikoro kaba donc noneho n'abanyamakuru bakwita mu mwuga noneho batari abaheza ngo nabo uburyo noneho nabo ari abantu bari kugenda noneho bashakirwa uburyo babashyira mu gatebo kamwe uzi ko mu gihe kiri imbere baramutse batanze uburenganzira bakavuga ati bano bantu kubera propaganda bano bantu nimubice bashaka gusubiza igihugu cyavuye hari abantu bashobora guhaguka bakabiraramo baka
bakabatema bakanabica erega urwango naho ruturu iyo umuntu nkatomo abantu bamuhamikro bakamugira bate abantu ntituhaguruke ngo tubyamagane ukabona ibinyamakuru biri kunyuzgwaho inkuru nkaziriya abantu nitugerageze kubyamagana ntago ibi bintu ari ibintu bikwiriye ubona uno mwuko umeze gutya umeze nk'umwuka wari uri hari muri za 91 muri za 92 muri za 93 niyo mpamvu tugira ngo rwose bino bintu ntago ari ni ibintu byo kwamaganwa ntago kame mu Rwanda tugezemo dukwiye kuba turi muri tukiri muri ibi ngibi kiri muri ibyo ngibyo hari ahantu bakavuga ngo umurescape ngo abarescape ngo bashobora ngo kwifatanya ngo nabantu ngo nabantu ngo batanga ngo afite ngo batuzuye nko mu mutwe ngo babarwayi kanemwe siko ngo nabantu ngo umuntu ngo shobora ngo kumva ngo umuntu ngo wacitse ngo kwicumu ngo wakumva ngo bitekerezo ngo byabo bantu ngo nawe ngo yaba ngo ari umuntu ngo tuzuye ngo nawe ngo wakoreshwa n'inda nini ruta kuvuga ibintu bicama abantu ese ndi inda nini barimo bavuga abantu bari kuvuga nk'ubu ngubu gukora muri situation twebwe itwita trade danger iri hano ubundi inda nini bavuga hari ama etage bazi dufite ikigali bari babona tugenda mu mamodoka nk'ayo bagendamo bari babona dufite ama entreprise kuryo bavuga ngo noneho ninda n'igiki babona dukurikira uretse kuvuga ko tudashobora kujya muri koalisiyo y'agatsiko k'abantu bagamije gusubiza igihugu ahubwo cyavuye iyo mu bitekereza mwumva umuti ari uwuhe kuko nk'iyo turebye tubona nubwo wenda abantu baba badashaka kubivugaho ariko hari nk'ibibazo tubona igihugu gifite cyane cyane nk'ibintu nk'ibibazo by'impunzi hari abari impunzi zikiri hanze hari n'inkuru mbonye igihe cyasohoye ivuga ngo Ubufaransa bwimakaje guhaba jenosideri ubwenegihugu hari n'ibindi bikorwa bindi bitandukanye ubona ko ingamba zo gucura abo bantu cyangwa se kugira ngo bagaruke mu gihugu abafite ibyo babazwa babibazwe abandi bafite urukundo rwo kubaka igihugu cyabo babona umwanya wo kucyubaka ubona ko bidahari nk'ingamba nka DALFA Umurinzi mama ufite n'izihe nubwo bigaragara kuko hari ibintu umuntu ashobora kuvuga ariko ukumva atari we wabyitumye ukumva ari nk'ibintu bishobora kuba biri mu murongo w'abandi tuvuge nk'urugero iyo bavuze ngo ntago ari umunyepolitike ushobora gusanga hari abandi babisangiye kandi bari mu byemezo bari mu nzego zifata ibyemezo umugambi wanyu mu gusubiza umurongo ku gihugu cyane cyane kubigendana no gucyura impunzi ni uwuhe ese hari icyo mubona cyakagombye gukorwa ariko kidakorwa impamvu impunzi zibaho no kubera ko ubundi igitero ubunzi n'ikize ni ukuvuga ngo ubundi guhunga igihugu cyawe no kuvuga ngo hari uburenganzira bwibanze ubudafite mu gihugu cyawe no ugahitamo guhunga kuko ushobora ukizera ko wabona amakiriro ahandi niyo mpamvu ubuhunzi bugihari noneho ubuhunzi rero icyacu ubuhunzi ni ukuvuga ngo ni uko habaho politiki nziza ituma ibyo izo mpunzi zivuga bitabaho abantu bashobora kuvuga ngo ntacyo leta itakoze kugira ngo icyure impunzi njya mbona baranabivuga barabivuga ngo ntacyo batakoze none se ko bazicyuye hanyuma ziri kugenda zo bigenda bite ntago turabashimira hanyuma izo bacyuye bikorwa nubwo bitavugwaho rumwe ariko sinshaka ko tubijyamo ariko baratashye ari no kubaka igihugu hanyuma bagiye bahunga nyuma 94 guhera ku bagize uruhare kugira ngo n'izo mpunzi zitaye duhere kuri ba premier ministre Faustin twagira mungu n'abandi byagiye bigenda bite ni ukuvuga ngo igitero ubuhunzi ntago ari intambara gusa na politike mbi iri mu gihugu ituma ubuhunzi bubaho ni ukuvuga ngo umunsi ni urugero nk'ubu turavugana nk'abantu turabona ko kuvugana n'abantu bo hanze tukaba tuvugana n'abantu urabwira umuntu akakubwira ati se urambwira ngo nzaze mu Rwanda rwanyu nawe ubwawe na president n'abandi abantu barapfa abandi baraburi gurengera muri njye se naba mfite protection ni ukuvuga ngo igihe abantu batari bumva ko mu gihugu cyacu umuntu arahaba afite umutekano hataraza kuvuga ibitagenda ngo kuko ntaga abantu bose bari oblige yuko
bataha bafunze umuntu hari umuntu ushobora kuza akavuga ati ngiyewe nkurikije muri kamera yanjye sinshobora kuza mu gihugu ngo mbeho ni ngirirwa karengane nfunga umuntu akavuga ati ngiye rero ndahitamo kuguma hondi kubera ko mpafite freedom mu gihe hano hatari afungurwa urubuga rwa politique ngo abantu bisanzure umuntu atanga igitekerezo cye mu mahoro noneho umuntu ntavuga ibitagenda ngo bimubere imbogamizi umuntu afungure kampani yiwe ngo minsiri imbere ni bitangira kugenda bya bindi tujya twumva nta ya ritangaza mu mazi minsi mbona z'abantu basabye gufunga kampani niko ngo avuga ati ninza gukora entreprise yanjye bigatangira kugenda neza ari ukundi bizagira mu ntago nshaka kubyinjira byinshi tujya tu izo case ujye uzumva so ibyo igihe hata igihugu niyo mpamvu tuvuga ngo igihugu duharanira ko twakubaka igihugu kigendera ku mategeko twebwe muri DALFA Umurinzi tuvuga ngo tuzaharanira ko twubaka igihugu kigendera ku mategeko igihugu kigendera ku mategeko iyo amategeko hari ameze neza bituma ibintu byose bigenda ibintu byose bigenda neza iyo urubuga rwa politique ubundi bazo byose dufite muri iki gihugu nuko igihugu cyacu kitagendera ku mategeko nuko atari hadafunguye urubuga rwa politique ubundi ibindi byose bisa nkaho bishamikiye kuri ibyo ngibyo hanyuma noneho reka turebere hamwe ico muri gukora kugira ngo urwo rubuga rufunguke tunarebere hamwe ese ubundi mubona kwandikisha ishyaka bazageraho bakadohora bakemera akavuga bati nibigende gutya nibafungure reka turyandike mutemera gukorera muri uwo murongo wayo mashyaka muri yo koalisiyo urugendo rwa urugendo rwo kuba rwo rwa demokarasi ni urugendo ruba rugoye cyane rusaba mu kwihangana muri yabisaba ko niyo mpamvu tugumya kubwira abari ku butegetsi ati rwose mwikwikanga ko abantu bari muri opposition ari abantu baje kugirira nabo ubutegetsi buriho baje guhira ku butegetsi donc kugumya gusobanura no kwerekana ko igihe hari igihe hafunguye urubuga rwa politique mu Rwanda ari inyungu z'abari ku butegetsi ari inyungu ku gihugu ari inyungu no kurejo hazaza mu Rwanda ibyo bintu nibyo tugerageza gukora ariko amaho abantu bashobora kutabyumva ko kukari ni inyungu tubwire nk'inyungu zihari kugiye mu gihe baba bafunguye urubuga rwa politique kuko ushobora gusanga abantu bari muri politique ariko batabizi neza ko bafunguye uwo mwanya abantu bakisanzura hari abantu babyungukiramo kandi nabo bakabyungukiramo tubwire nk'inyungu ubona baramutse bafunguye abantu bahubona ntekereza ko nta muntu wishimira kubona raporo ya human rights buri gishyira u Rwanda mu bihugu bidafite ubwisanzure nta muntu wishimira reportesa frontiere gushyira u Rwanda mu bihugu biniga uburenganzira bw'itangazamakuru nta muntu wishimira kubona raporo zisoka zivuga ku Rwanda ari ruri mu bihugu bitanu bifite abaturage batishimye nta muntu bitanu byanyuma nta muntu wishimira kugwiza kuba perezida wa Repubulika ashobora kujya mu mahanga akakirwa n'abantu bari mu myigaragambyo niyo yaba umwe niyo yaba babiri nta muntu wakwiye kubyishimira ahubwo abantu bose bagakwiye kuba bari i Bruxelles yahagera ntihabe hari igice bita ngo ni kimwe ngo kibigarashe n'iki byose cyagakwiye kuba kiri ku kujya muri iyo myigaragambyo nta muntu wagakwiye kuba byishimye donc ngerageje kukwereka impamvu wambwira uti byafungutse se urubuga rwa politique ibyo bya ibyo ntibishobora kubaho ya ntabwo bishobora kubaho none se abantu bari karamiki ikituma umuntu ahunga nakubwiye ko ari ibyo ngibyo byose aba yahunze ntabwo umuntu yakongera guhunga ni ukuvuga ngo umuntu yatanga igitekerezo cye mu mahoro ni ukuvuga ngo iyo sura mbi none buriya hari ikintu kimwe abantu batazi niryo terambere buriya dushobora kuba twakira abantu ba abashoramari baza mu gihugu cyacu buriya dushobora kuba twishimira ko bano baza ari benshi ariko buriya baza ari benshi cyane kuko buriya iyo umuntu agiye kujya mu gihugu agomba kubanza kukabuta situasiyo yacyo kandi nawe urabizi iyo urebye nk'iyo tugiye muri duhere nk'iyo uri muri Afghanistan amakuru wakira muri Afghanistan ni ayahe
urebera kuri araba raporo ukanyuraho ukareba bimeze bite buri akenshi niya aguha reality y'igihugu noneho rero nabo ukavuga uti ara na trend angere ntagushora kujya kuha shora imari yange sinshaka kujya kwakorera ubukera rugendo n'ibindi byose niyo mpamvu inyungu zo gufungura ubuga rwa politique inyungu zo kureka abantu bakishyira bakizana ni inyungu rusange ku gihugu no kuba ari ku butegetsi nejo hazaza no kwiterambere rusange donc ngerageje kugusobanura kugira ngo banze byumve bizagerwaho bite no nubufatanye kuko bundi ntago ashobora kubaho ko ibyo ntago bishobora kugerwaho hatari ubushake bwa politique ushake bwa politique ariko bavuga ko buhari iyo bavuga bati ushake bwa politique burahari bwo guhuza amashaka bwo gushyira amashaka menshi bakanatanga ningero dufite amashaka 11 harakora ugasanga nyine ingero ziranahari ko nta limite y'amashaka ni natwe turi muri aba ariko kandi turi muri babandi berekana ko twabujijwe uburenganzira bwo kwandikisha ishyaka kandi n'abarwanda shyaka bacu burika buri meza ne twatwiteguye muri DALFA Umurinzi ikintu gishobora kubuse umuntu wacu ushobora gupfa cyangwa akabujijwe irengero tete imagine igihugu wavuga ko kigendera ku mategeko ushobora kuba witeguye ka y'umuntu ushobora gupfa cyangwa akabujijwe irengero buri meza kuko ingero zirahari duhere urabizi umuntu azitambutsa ntabwo ngira ngo tubisubire tubisobanura kenshi none se igihugu ubushake bwa politique bwaba buhari mu gihe nta manketi akorwa ngo agaragaze abantu bibasira aho batavuga rumwe n'ubutegetsi donc niyo mpamvu tuhora tuvuga tuti hakenewe ubushake bwa politiki ariko n'abari mu opposition nabo tukatujye tubakemura nabo bagomba kwikubita agashyi bakahanganisha ibitekerezo ntibahanganishe ibitutsi ntibatukane magambo ateye shebozi hari abajya bayakoresha ntabwo twemera twebwe n'impamvu buriya muri DALFA twemera politiki yo kunenga ariko ntabwo twemera gutukana ntabwo politiki irimo gutukana ntabwo nshobora kuyishyigikira ntabwo niyo mpamvu buriya niyo ndimo kukubwira ngo ntabwo simba nshaka no gutinda ku bintu bya Tom n'abandi bantu ntabwo nkunda gusubizanya n'umuntu utukana ahubwo wowe mbwira ngo ibintu navuze ntago ari byo noneho nanjye nkubwira nti dore impamvu nabivuze bino bintu ndabimeze gutyo duhanganisha donc ibitekerezo aho guhanganisha gutukana ntago nemera abantu batukana ntago nemera politique irimo guhangana kwa violence ntago mbyemera nakubwiye ko muri kamera yanjye ntakunda karengane niyo mpamvu hari buriya data ari umuntu wanyise izina ntago muvuze hano mahoro ntago ari papa eh umuntu wari nyise izina ariko ndamushimiye ndabizi ko ndeba eh ashobora kuba yari yandebye ko nzaba mahoro ndamushimiye cyane arabizi si hanyuma wenda dusa nk'abagana ku musozo w'ikiganiro tugiranye mu byukuri kimara kutangaza ko bakimara kuvuga kuri umuvugizi abantu bayivuzeho mu buryo butandukanye na bya biterura bivuga byabaye ubu ngubu bimeze gute unatubwire n'ikindi uri kubwira abarwanashyaka banyu bari hirya no hino ese bakomeze bagende bate bitware bate abarwanashyaka bacu bo barabizi